Umuntu ati rero, ati njya numva Scovia hari ukuntu ajya avuga ibintu biri byo n'ibitari byo. Njyewe yambwiye ibiri byo. Ibyo nyine ntabwo yabyongera kuko ni inyubako. Ati rero njye ubona Rona nari umukobwa. Ibyo ntacyo bitwaye. Ndiga None? niga imyuga. Ibyo se bitwaye iki, ko ari nacyo cyiza muri iyi minsi? Ko umuntu rwose agira itungo nize rikamugoboka. imyuga, ati nize ibintu bya électricité. Amashanyarazi arayateranya. Amashanyarazi. Ati kubera ko rero iyo myuga batabimenyereyemo igitsina gore benshi, ati ibyo byatumaga mbona n'akazi. Bakavuga bati uyu mugore wabishoboye mumuhe. Ati noneho naranagakoraga nkakorana n'ubunyangamugayo, nta byo kurya insinga. Urumva we ntabwo arya amashanyarazi, insinga, ibintu bya utuntu cash twaza abandi kunyanganya. Ku buryo nzitindana. Ati hagati aho nari umukobwa, mo hagati aho nanone ndarongorwa, kandi ndongorwa mfite akazi nyine, nkora ibyo biraka bya électricité. Hagati aho. Ati nuko ntunga umugabo, nawe akora ibindi. Nyuma umugabo arambwira ati rero madamu, ntago nta mugore wuriye amapoto, nta mugore wagiye guterateranya insinga. Ko yurira indege se? Komeza. Ngo umugore Ibintu byo agomba kuba akora guterateranya iki? insinga, utazahura n'ibyago kujya kuzomba muri cash power. Bikaguhusha. Ati simbigukeneyemo rwose, ngwino wicare mu rugo nzagutunga. Bene ibi byo kwicara se, bamutunga se? Gutakaza. Ni ihene, kuko burya inka itunga abantu. Ni gute dufite abagore mwemera gutungwa nk'ihene? Kuko ihene ntikamwa hamwe na hamwe. Abayikama nimuntera amabuye. None se Ngewe ndinze nkana ntarabona umuntu ari munsi y'ihene ayikama. Umugabo se niyo yarabaye ihene ngo ugira amata, ihene niba ari amashunufu. Ntabwo nshaka kumenya ibyo ari byo, ariko ntabwo biri mu byo nzi. Ntabwo ari rusange. Ariko inka y'ivi ikagera itunga nyirayo, iramugaburira amata, ikamuha n'ifumbire, mu gihe wenda ihene itanga ifumbire gusa, bakazategereza kuyiryaho inyama cyangwa kuyigurisha. Ariko inka Ugaca intege igutunga aboroye umunsi. ihene. Wenda asobanura ibyo zikora. None se ubwo ihene tuyigire inka kugira ngo bakunde bishime? Oya. Eka sinjya mpinduranya N'umukumbi amabara. w'ihene ntuhinduka inkima. Ntabwo uhinduka ishyo. Ntukamwa. Ntukamwa. Ntiwawukama. Ariko hari aho bazikama, abazikama muryoherwe n'ayo mantuza. None se siko kwicara umuntu Uretse afite gato. ubushobozi bwo gutunga? Umuntu asanzwe akora, umuntu avuga ngo icara nkutunge, yatunze abana be. None agiye ahiye muri iyo miriro. Hanyuma se agutunze mu rugo, gazi gaturika, ntabwo washya? Kaze nagusita. Hanyuma se ku muriro uri ku ipoto ushyiraho urutsinga ni iki? Hariya ni risque. Aha.